Mwiza The Campus TV niki cya kiganiro cyacu rangurura mu gace Tinyuka utinyure abandi. Uyu munsi rero ni kumwe na mugenzi wanjye nanjye Olga. Uyu munsi twabazaniye umutumire kureka tugaruke mu kanya tureba uwo mutumirwa ninde. Yes, nuko twatangiye tubabwira rero iki ni kiganiro rangurura tukaba turi muri ka gace ka Tinyuka ndetse utinyure abandi. Nuko mugenzi wanjye wa rugara rero yabibabwiye hano dufite umutumirwa wacu ngira ngo tugiye kumuha umwanya tumuhe n'ikaze mu kiganiro cyacu rangurura ngira ngo umutumirwa wacu uyu munsi watangira wibwira abakurikiye The Campus TV. Murakoze cyane. Amazina yanjye yitwa Dani Karangwa. Aba ndumunye Rwanda. Ambe ndi mwarimu niko kazi nkora by'umwuga ikindi na naranabyigiye umwarimu uretse kutarimo kwigisha niko kazi kwa tutagiye kure Karangwa Dan ubundi ni muntu ki mbere nyuma yo kuba umwarimu ariko hari na Karangwa Dan wanyawe dushaka kugira ngo dusangize abateze amatwi The Campus TV ndetse n'amaso ya Karangwa Dan wari we ni umuntu umunyarwanda first of all kundi igihugu cye ntekereza ko uruhare rwanjye mu kuzamura iterambere ry'igihugu mu buryo bw'Imana Imana yampaye numva ko umuhamagaro Imana yampaye mu bwarimu ni ukwigisha abana bato abana b'abanyarwanda nakubwiye ko nkunda igihugu so umuhamagaro rero Imana yampaye Dani yumva ko mu byo agomba gukora byose agomba gukora icyo ashinzwe ku gihe cya nyacyo kandi guzuza inshingano zanjye biciye mu z'Imana yampaye nibyo turabarimo ariko twafashe initiative tujya kwiga twarabyigiye ubwo rero ntekereza ko ubungubu turimo muhamagaro neza ntekereza uwo nguwo niwe ngewe nkuko watubwiye uburezi ni ikintu wakoze umva ukunze ikindi warakigiye wagifitiye ubumenyi ariko hanini dusanga urubyiruko rw'ubu ngubu rutabasha kubyumva usanga hanini bavuga ko ari ibintu bidahemba ahanini ukaba ukumva ko nta kintu muri make kirimo ikindi kandi binaniza ese wowe ni iki cyaguteye imbaraga kumva yuko ni ibintu wakunda ukumva wanabikora kandi bikaba byafasha sosiyete muri rusange ya birumvikana ngo bafite impamvu byinshi cyane bishobora gutuma ataza kwiga uburezi cyangwa se wumva ko hari abo bireba hari abantu bagomba kuba barimo hari abantu bagomba kubikora icyo nakubwira cyo ni kimwe mbere yo kujya mu kintu ugomba kubura icyo mbere yo kujya kwiga mbere yo kujya kumva ko ari cyo ugiye gukora by'umwuga ugomba kuba uri cyo mbere yuko ni ukuvuga rero nanjye nagiye kuba mwarimu nanjye ubwanjye ndi mwarimu so byabaye nko kugira gutse nko korosora uwabyuka ye rero nakuze numva ngomba kuba umurezi nawe musanzwe ugomba guhabwa mu gihugu cyacu ntangurira n'urugero rw'abantu bakiri batoya ntabwo uburezi hari abo bureba uburezi nitwe twabica nitwe dufite imbaraga nitwe dusimbuka cyane cyane noneho nk'abandi bigisha mu mashuri matoya abo basore nibavuga gusimbuka cyane cyane ko abana bakunda kwiga bako barebeye ku cyo mwarimu akora nibavuga gusimbuka ntabwo umuntu mukuru ariwe dutegereje ko ari buzasa dutegereje wowe mwarimu ukiri mutoya abanyarwanda batoya urubyiruko tungana n'abandi bari hepfo yanjye gato n'abandi bantu kuko aracyari mu rubyiruko natwe turacyari bato ndabashishikariza kugira ngo baze bige uburezi ariko babwige ntabwo ari dukurikira umushahara no ahubwo ni pasiyo ni ibintu byacu turabarimo imbere y'uko turabarezi kandi ntibabyishimiye Dani watubwiye yuko ukora umwuga w'uburezi ariko tuzi neza yuko mu kazi kacu ka buri munsi dukora abanyarwanda bose bakora buri wese agenda ahura n'imbogamizi zimwe na zimwe muri uwo mwuga ndagira ngo utubwire n'iki wowe cyaguteye imbaraga kugira ngo winjire muri uyu mwuga ndetse imbogamizi wayihura nazo muri uwo mwuga wabashije kuzirenga gute kugira ngo ukomeze ukore uwo mwuga umwaka wa mbere wa kabiri wa gatatu n'iki kigutera imbaraga kugira ngo ukunde umwuga wawe first of all yuvuze challenges ni nyinshi n'ibihumbi ariko harimo
zimwe za zindi zikakaye koko navuga ziba zigoye kurenga urabona ibi bintu by'amatitisi zibiza abantu bize ba basotse mu mashuri ari bato noneho duhura no n'ikibazo cy'uko niba ari ikibazo niba ari amateka avuga ko umuntu agomba kuba umwarimu ni mentalite ntawe byanditse afite imyaka kanaka noneho dusohoka mu mashuri tukiri batoya noneho biza kuba ikibazo ko umuntu private sectors twe niho twagiye kwigishiriza ntabwo leta twese yadushyira mu bigo by'amashuri noneho ukabona ko ntabwo byaba byihuse cyane kutwizera kuvuga ngo mwana se byashoboka gute ko yakwigisha ariko icyo cyagiye kirangira ku myaka igenda ishira ikindi cyabaye challenge ikomeye cyane kuri njye ndaza kuvuga n'uburyo nayisimbutse ni challenge ko abanyamahanga bagiye basa nk'abadomina mu gihugu cyacu ibijyanye n'uburezi ku munyarwanda wigiye mu Rwanda utarafite ukuntu yigiye mu bindi bihugu twari tuvuye mu zindi sisiteme z'indimi so byari challenge ndabara ku bandi bakuru banjye bandi ntabwo ari njye ntekereza ko nje mu gitondo nje vuba iyo rero nayo yabaye challenge kuba n'ubu kihari ariko ubu irimo gukemuka byari binakwiye ko icyo kibazo kibaho kuko abantu bari bahari ntabwo bari bamenye iyo system twagomba kuzana abandi bantu ariko ukirimo kiragenda gikira ari nabo mubona twebwe nabwo uciye mu ijambo wambwira impamvu nyamukuru yateraga icyo cyuho cyari hagati y'abanyarwanda n'abanyamahanga ese nuko abanyarwanda batari bashoboye cyangwa nuko hari harimo kumva yuko abanyamahanga bafite ubushobozi burenze cyane ubw'abanyarwanda kuri wowe nkawe ukoze isesengura ryawe ubona ari iyihe mpamvu nyamukuru yateye icyo kibazo ntabwo ari ukubera ko abanyamahanga bashoboye kuko ubushobozi ubwabwo ntabwo ubushobozi bugaragarira mu reka ni ikibazo kindi ntabwo ubushobozi bugaragarira mu kubera kuvuga neza icyongereza si kubera ko wari kuvuga neza igifaransa ahubwo amakuru ni ukuvuga ngo ntabwo bari bafite amakuru ntabwo rero bagiye gutandukanywa n'ubushobozi ubushobozi rero batandukanijwe n'uko twebwe twamye tuvuga igifaransa abanyarwanda rero bari bazi igifaransa rero kubabwira ngo bagiye guhita bajya muri sisiteme noneho umunyarwanda wigiye wigishijwe n'uwo mwarimu ntabwo byari byoroshye ko apenetra ngo bagende agirirwa icyizere na private sectors ngo agende abashe kuba yakwigisha so ikintu cyari kidutandukanije ni amateka ni amakuru kandi nahoze kubwira ni umusaruro ubu ngubu kuba turimo kwigisha ni umusaruro w'ibyo byose byabaye by'abo banyamahanga bigishije mu Rwanda ubu natwe tukaba turimo twigisha abanyarwanda bacu urakoze cyane Dani uyu munsi twari dufite ikiganiro kivuga ko iterambere riharanirwa ese nyuma y'uburezi bwawe ubuzima bwawe bwa buri munsi hari ikindi kintu uba uhugiyemo ya urakoze cyane uburezi iyo tubyuka tujya gukora nibyo dutekerezaho nibyo turara dutekereza mu gitondo tunatanga iki ariko nyuma y'uburezi dukurikiranira hafi itangazamakuru ryo mu Rwanda ahangaha ko dukora ko bigenda ndabikurikirana cyane nabyo birambuza ndakureba ibiganiro ku mateleviziyo kureba mbega uburyo ukoze uburyo nk'iyo ukoze n'ibiganiro mushobora kureba byaryoshye ushobora kureba ni naho nishimira cyane ndishimira gushinga nayo ni hobi nyuma y'ubwarimu ubonaho bandiyo ese wadusangiza iyo bavuze ngo iterambere riraharanirwa nawe nk'ubumenyi ufite aho ugeze ubu ngubu ubyumva ute ni cyo babisangiza abadukuriye biroroshye cyane iterambere riraharanirwa mu cyo waba uri kirimo cyose kuko uko biri kose ntabwo nitaye kuko bafata umwuga w'uburezi ahubwo icyo wahaye agaciro icyo uratekereza icyo ugomba kuba muri cyo niba bavuga ngo uri umwarimu ugomba kuba umwarimu mwiza koko niba ashaka abarimu beza ugomba kuba wowe iterambere wariboneka muri kariya aha wabuze niba uri umuntu ukora isuku reka mu bantu b'abahanga babaho bakora bakoropa neza reka bo uzabiba iterambere riraharanirwa muri kariyeri wowe waburimo iyamiye yose icyo nshaka kugira ngo abantu bose nimba kubashishikariza kuba abarimu muze kumva
umwarimu ahubwo wowe icyo urimo niba ukiri n'umunyeshuri iterambere ryaboneka wabonye distinction niba uri umwarimu abana bawe bagatsinda bazanamo projectivity icyo waba uri cyo uri cyo cyose ugomba kuba uri perfect muri cyo uharanira kuba uwa mbere nicyo nicyo ngiye numva ko iterambere rira hano murakoze cyane turi kugenda tugana ku musozi w'ikiganiro cyacu ariko kandi umutumirwa wacu yaratinyutse ndagira ngo tugenda tugana ku musozo waratinyutse winjira mu mwuga ndetse kandi na nyuma y'umwuga w'uburezi watubwiye ko hari ibindi byinshi ufite nk'inzozi zawe ndagira ngo ugire inama bariya abantu badukurikiye kugira ngo nabo batinyuke nicyo wabwira kugira ngo babashe gutinyuka ubwo rero ndaza kubabwira ndaza kuvuga niheraho kugira ngo naza kubabwira ngo babwire ngo bajye handi kandi bagomba kuza iwanjye mba nubye byangira ibyo bya cyane byiza ubwo reka mbabwire ngo amashuri ngira ngo leta yoroheje uburyo bwo kujya kwiga uburezi byaroroshye ubu ngubu ntabwo bakishyura ngira ngo sinzi niba ndishuwa neza so abo ngabo babyifuza bapurayinge basabe kwiga uburezi ni nawe murongo igihugu gifite kugira abarimu benshi kandi beza so igiteranijeho kuba umwarimu rero ntago ari ukubera ko ubizi ahubwo igiteranijeho ni ukuba ufite karakta karakta igiye kuba ikintu kinini cyane abarimu bashoje kwiga ubwo ndavuga baje abateye intambwe n'abaje imbere yanjye barahari benshi ndetse n'abarimo kuzaguma ndetse n'abo turi kumwe ubu karakta niyo igiye koroshya ubwo bwarimu bwawe ufite iyo seyanse wize izo ndimi wize ndagira ngo mbashishikarize ko nubikora na display uzagira kure cyane uzaba ndagira ngo nanababwire ko n'aba bantu ubona bakomeye iyo urebye muri profile zabo ntabwo ushobora gusangamo kuba utarabaye umwarimu abarimu se abarimu ni byose muzi umwarimu ni hehejwaho ntibaze biga uburezi nimuze mwiga uburezi shaka muze mwiga uburezi abakobwa abahungu muze dufatanye kurera abana b'igihugu dutange umusanzu wacu ariko ababyiyumvamo aribo bazi bashaka umushahara bo bazi bafite urukundo rwo kwigisha ndetse n'urukundo rw'ibyo bakora murakoze ngaye nguko rero kigali cyacu cy'uyu munsi natugisoreje umutumirwa wacu umubishe byinshi yadusangije ni byinshi byiza kandi bifite akamaro kuri sosiyete ndetse natwe muri rusange byari byiza kubana natwe rero icyo tubifuriza ni ibyiza gusa nk'uko bisanzwe ariko nanone tubibutsa gukanda subscribe like na share tutibagiwe comment zanyu kuko ni nziza zitugirira umumaro munini bidufasha gutekereza byinshi byiza cyane mwakoze kubana natwe cyacu nakagaruka ciao.